n'urusobe rw'ibinyabuzima murabizi, kugira ngo turushe kugenda tumenya akamaro kabyo ndetse no kubibungabunga no kubana no kumenya kubana nabyo. Twabwiye akamaro k'inyoni, uburyo tubona byinshi nyine n'uburyo twakagiye tuzibungabunga tukazitaho, twagiye tugana ku bintu byinshi bitandukanye. Imihindagurikire y'ikirere kenshi tugenda tubona ku isi byarahindutse, ugereranyije n'imyaka ya mbere usanga byose n'ubundi muntu niwe ubigiramo uruhare. Uzumva ubukangurambaga butandukanye bukubwira ngo kora ibi, irinde ibi, gira gutya kugira ngo isi yacu tuyisigare nziza. Kuri uyu munsi ariko turareba uburyo wabana, turebe urutonde rw'inyamaswa z'inkazi ku buryo ahantu aho uzajya ujya zihari ugomba kujya witwararika. Ubundi rero ubusanzwe urutonde rw'inyamaswa zikaze ku isi usanga ari rurerure cyane, ariko nanone burya ngo zose ntago ziba zihanije gukara cyangwa se amakara. Akenshi usanga ngo kugira ngo inyamaswa ishyirwe kuri uru rutonde rw'izikaze, hari izo bagendera ku gihagararo cyazo, izindi bakagendera ku bushobozi bwazo bwo kwica. Niyo mpamvu rero uru rutonde hari inyamaswa ushobora gusangaho ugatungurwa. Kamere ku mwanya wa mbere tuhasanga buriya ingona, ariko yo mu bwoko bwa salt water crocodile. Ubwoko bw'ingona bwiswe ubwo mu nyanja y'umunyu, ngo nicyo gikururanda kinini kibarizwa ku isi. Uretse kuba ari kinini cyane, ni ingona izwiho kwiyenza ku buryo bukomeye. Ingona zirakura cyane ku buryo ishobora no mwene izi ngona zigakura ku buryo ikagera no ku burebure bwa metero 7, ndetse ikaba yanapima ibiro bikabakaba toni. Izi ngona zizwiho guhitana abantu benshi, ariko cyane cyane biragoye kuyirokoka wegere hafi y'agace zibarizwamo. Ikindi buriya ku mwanya wa kabiri bahashyize iyo bita inzovu yo muri Afurika, cyo bita African elephant. Iyi nzovu yiswe yo muri Afurika nayo irakaze cyane ndetse ikaba ari nini cyane. Ubu bwoko bw'inzovu butandukanye na buri ujya ubona muri Aziya butagira n'ari amahembe. Niyo nyamaswa nini ku isi ibarizwa ku butaka. Kugira ngo wumve ubunini bwayo, inkuru ibipima ibiro 11,000, no kuvuga toni 11. Ubusanzwe inzovu ni inyamaswa y'inyamahoro, ariko zizo kugira umujinya ukomeye cyane mu gihe zisumbirijwe cyangwa se hari uziyenjejeho. Iyo inzovu rero irakaye ihitana buri kimwe kiri imbere, ndetse iba no ku rutonde rw'inyamaswa zihitana abantu benshi mu isi. Mwanya gatatu bahashyize icyo bita grizzly bear. Ibi ngibi ni inyamaswa zikunda kwibera ahantu hakonja cyane. Benshi mabeya murayazi cyane, benshi bazita idubu ugenekereje mu Kinyarwanda, ariko ntabwo zibarizwa mu bihugu byinshi bya Afurika bitewe n'ikirere. Izi nyamaswa rero zirakaze cyane, kandi zizi guhiga cyane binagendanye n'imbaraga zazo. Zirakura bikomeye ku buryo inkuru iba igeze mu biro 450. Izi nyamaswa ubusanzwe uyibonye wabona ari ikinebwe kibereye aho ngaho, ndetse ntizipfa no kwiyenza. Ariko iyo uzisagariye cyangwa se mu gihe ziri kurinda ibyana byazo, ziba ari inyamaswa mbi cyane ndetse zihitana abantu benshi. Umwanya wa kane haza icyo bita box jellyfish. Ubu ni ubwoko bw'ifi nabwo ntabwo bukunda kuboneka mu mazi y'inaha gusa. Jellyfish ko bakunze gukurikirana ubuzima bw'ibiba mu mazi bazi neza ko ari ifi zigira ubumara bukomeye cyane kandi bwica vuba. Iyo guteye ubumara umutima uhita uhagarara ndetse ugahita upfa mu gihe cy'iminota mike cyane. Zikunda kuboneka mu nyanja ya Pasifika ndetse n'iy'Abahinde. Kurumwa n'iyi ni imwe mu myaku ubugize, kuko kurokoka biba biri kure, bikubiye gake cyane. Ku mwanya wa gatanu haza umubu watujengereje, mosquito. Ushobora kumva ijambo umubu ugaseka bitewe n'ukuntu kaba kangana, ukaba watungurwa nuko yenda iri ku rutonde, umubu uri ku rutonde rw'izi nyamaswa mbi. Gusa ukwiye kumenya ko umubu ari cyo kintu cyonyine gikwirakwiza indwara zinyuranye nka Zika, malaria ndetse na yellow fever. Kuribwa n'umubu hari n'izindi.
kuribwa n'umubu rero ufite izi ndwara uba uhuye n'uruva gusenya kuko n'urupfu hari igihe ruzamo. iyi niyo mpamvu umubu ubarizwa mu nyamaswa zikaze cyane ku isi, kugira ngo murabizi umubare utari muto malariya ihitana hirya no hino ku isi, by'umwihariko mu bihugu biri munsi y'ubutayu bwa Sahara. Mwanya wa gatandatu haza buffalo cyangwa se imbogo. Imbogo ni inyamaswa nini cyane iteye nk'inka. Inayibonye kera twigeze gukubitana nayo hari mu bice dutuyemo, zajyaga zitarabungabungwa, pariki itarabungabungwa, zajyaga zigira gutya zigasohoka, ariko ugasanga nyine nayo ni inyamaswa rwose yagoje abaturage aho ngaho. Imbogo ni inyamaswa nini cyane iteye nk'inka. iyi nubwo itarya inyama, buriya ntabwo ari indya nyama, ariko imbogo ni inyamaswa y'inyamahane cyane pe. Imbogo kandi barirwa mu itsinda ry'inyamaswa 5 za mbere zica cyane. iri tsinda ririmo imbogo, intare, ingwe, inzovu ndetse n'isatura. Imbogo izamura umujinya vuba cyane ndetse wayicika yamaze kurakara. hahita haza intare. Intare burya ntago yica abantu benshi cyane, iri ku mwanya wa 7. Intare niyo nyamaswa nini cyane ibarizwa mu muryango w'injangwe cyangwa se w'amakatsi, dushyize mu makatsi, muri pikatsi, mu nyamaswa ziteye gutyo. Intare ni inyamaswa y'impigi ku buryo bukomeye, ngihiga ibintu byose bibaho, harimo abantu, kandi biragoye guhagarara itarafata ndetse ngo yice umuhigo wayo. Cyangwa se na kenshi intare zihiga abantu, ariko hari aho bijya biba ngombwa cyane nk'iyo abantu bazisagariye rwose. buriya ntabwo intare ihiga abantu cyane, ariko iyo wayisagariye nawe urabyumva. ku mwanya wa 8 haza iyo bita komodo dragon. abajya mureba udushusho tujya duca ku mbuga nkoranyambaga, hari ikinyamaswa kimeze nk'umuserebanya kinini nyine, ugasanga kiri kumira umutavu w'inyana, ugasanga kiri kumira ihene yose. Komodoro ni inyamaswa itazwi na benshi kuko itaba muri iki gihugu cyacu, ariko ibiteye nk'umuserebanya, ariko cyo kikaba kinini cyane. Komodo nicyo kiremwa kinini mu muryango w'imiserebanya izwi nka lizards mu lizards. izi zikunda kuboneka cyane mu bihugu nka Indonesia, ku kirwa cyamenyekane cyane cyitwa Komodo Island. ibi nyamaswa rero birahiga cyane ndetse bikica, ariko ahanini bigaterwa n'ubumara icyo bita venom biri ku rwego rwo hejuru gifitemo, ku buryo niyo cyakumaho gato ubugiye kuko birangira upfuye. Komodo ntabwo itegereza kuyiyenzaho, ahubwo iyo yashonje ntabwo ushobora kuyicika uko byamera kose. Icyakora nubwo turi kuzita inyamaswa zikaze rero, hano twibuke ko inyinshi muri zo zica uwazizaniye, ahanini zishakira ibyo kurya, inyinshi zirinda. Ibyiza rero ni uko dukwiye kwirinda kuzisagarira, tukaziha amahoro yazo, maze natwe tukagumana amahoro n'ubuzima bwacu. ngira ngo abajya bagira amahirwe yo gutembera amaparike, bajye mu bukerarugendo, buriya ujye wumvira wa guide wawe cyangwa se umuntu uri kugenda kwereka amabwiriza. naho wa muntu nutangira kugera muri parike ugatangira gushyanuka, inyamaswa zizakura bivu. turacyari kumwe, asubundi twese twigira muri nostalgia, twumvira rock.